Godis yavuze ayo magambo. Hangjeta kurura kagare agenda agana aho undi mukobwa ari yicaye ugahita mutunganiriza intebe neza. Aho Gretchen nta kibazo nawe wakicara sister. Abakobwa basaga nk'aho baguye mu kantu. Umukobwa wari urangwa wambaye ikanzu itukura yahise avuga ati Kevin, iki ni igiki nduzi hano? Kevin we yikanzemo arangije avuga tuvuze. Umukobwa ati ariko Kevin uratekereza uratekereza ukatuzanira ikimuga ikimuga kitabasha no kugenda. Kevin, ubwo umusore wagenderaga mu kagare DC yagafataga gutya kakazengurutsa gafata umukobwa mu kiganza DC bakizengurutsa. Ubwo Monique yarababaye abonye ko ibyo akoze ari ubusa. Yashakaga kugira ngo asebye Stacy ariko akaba abonye ko ibyo ashatse kubasebyamo babishoboye. Ubwo nawe akajinyori karamwishe DC abandi bakomeza babyina. Ubwo Kevin yaraje ati shedi waje wowe tukabyina uri kubona abandi batishimye waje. Umukobwa DC nawe yaraje akajya abyina ari kubona bitamurimo ari kwitegereza ibyaba Stacy. Ubwo umusore yagize gutya aterura ka Stacy DC nawe amwicaraho mu kagare akomeza ari kugenda akazengura kubona ko bishimye. Ubwo umukobwa abonaga ko rwose byamurakaje yahise avuga ati Kevin. Ubwo Kevin yari kumwitegereza nawe cyane ari kumubwira ati ndi kumva ngiye mbihaze reka mbe nigendeye. Ubwo umujinya waramwishe arangije ahita avuga ngo mu bandi babyinaga asa nk'aho abihungije arigendera. Ubwo ikimara gushingura aho ngaho ngo yigendere reka nongere mbahe ikaze mwebwe tubane umunsi kundi hano kuri Asafu Cinema. Mbibutsa no gukora subscribe niba utarayikora ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere ngo wahe ikaze. Ngendi Asafu Obi, like share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero muri yacu uyu munsi tutitangiranye n'umusore asa nk'aho ari gutanga ikaze ku bakobwa baje babagana ariko bagira ati mufite kwicara nta kibazo. Ubwo abana beza b'abakobwa rwose ubona ko bafite umuco baje barimo bisekera ubona ko bishimye. Ubwo kuri iyo table bari bagiye kwicaraho hari hicayeho undi musore mwiza rwose bigaragarira buri wese arangije ahita azamura ikiganza arabasuhuza. Ubwo bose baramwikirije ubona ko banamwishimiye barangije bahita bicara. Ubwo umukobwa umwe wari uri imbere wabonaga ko asa nk'aho ari sharp ukuntu yahise avuga ati Kevin nizere ko n'inshuti yawe nyine ari gentleman nkawe nizere ko utaransebya rwose. Ubwo bari bari kuvuga ni wa wundi wari ubasuhuje umwe wari basanze yicaye aho ngaho. Ubwo yarabyumvise arangije ahita avuga ati ok nta kibazo mumbabarire gusa ariko nanjye nta kibazo ndi inshuti ya Kevin. Godis yavuze ayo magambo arangije ahita akurura akagare agenda agana aho undi mukobwa ari yicaye ugahita mutunganiriza intebe neza. Aho Gretchen nta kibazo nawe wakicara sister. Abakobwa basaga nk'aho baguye mu kantu. Umukobwa wari urangwa wambaye ikanzu itukura yahise avuga ati Kevin, iki ni igiki nduzi hano? Kevin we yikanzemo arangije avuga tuvuze. Umukobwa ati ariko Kevin uratekereza uratekereza ukatuzanira ikimuga ikimuga kitabasha no kugenda. Kevin, Godis bose baguye mu kantu ari wa mukobwa wundi nawe ubona biramubabaje. Godis bakomeje kubabazwa n'amagambo uyu mukobwa ari kuvuga. Nuko Kevin ati no wibitindaho cyane rwose ndabizi Derek ni umwana mwiza cyane kandi azi n'ubwenge hari ibyo ngibyo ntabwo ari ikibazo pe. Yego kuba atabasha kugenda cyangwa se agendera mu kagare ntabwo rwose bikwiyeho ko ari umwana mwiza. Ubwo umukobwa wari ufite mushiha yahise avuga ngo umwana mwiza ibyo ntabwo ariko ari byo nitayeho hano se turi mu ishuri aje gukora ikizami ntabwo ibyo ngibyo ari byo nitayeho. Nyumva neza Kevin, uri kunyumva neza? Ubwo umukobwa rwose wabonaga ko ashira isoni cyane yakomeje kubwira Kevin bisa nk'aho bakundana. Aramubwira ati nyumva neza Kevin sibyo ahangaha wantumiye ngo nze dusangire nk'abantu bakundana ndangije nkubwira ko ndaza kuba ndi kumwe n'inshuti yanjye unyemerera ko urayizanira nawe umuntu baraba bari kumwe amuhugije ariko ubonye ikimuga aricyo kimukwiriye ku nshuti yanjye? No Kevin, ibi ngibi rwose ni agasuzuguro. Yo Godisi wa musore bari bari kuvuga ari aho ngaho yarababaye cyane akomeza kwitegereza ibyo uwo mukobwa ari kuvuga ariko amubwira ati ariko Kevin ubu koko uri kureba ibintu ari byo? Stacy ni umukobwa mwiza, ni umukobwa ukiri muto
uriko ne adentingana n'uyu muntu koko? Kevin, wajye ushyira mu gaciro. Ubu uri kureba akeneye kwishyiraho iyi mitwaro yose mu buzima bwe. No, Kevin. Yo. Umusore yarumiwe. Wahundi disi nawe ugendera mu kagari bari kuvuga. Ubwo yahise avuga ati, no, Kevin, nta kibazo mani. Nta kibazo na simbicira igihe. Nta kibazo reka nigendere. Yo. Ubwo disi umukobwa yaramaze kumusesereza. Umusore ahitamo kuba yakigendera. Akareka basi itaze kwicira abandi bana ijoro. Ubwo wa wundi disi basaga nk'aho bamuzaniye. Ari na bitangwa mu gutanga pase. Ubwo disi yabonye ko ababaye. Arangije ahita amwegera amubwira ati no, we, uretse kugenda. Wareka tukabanza tukaganira. Ntabwo ari byiza ko wahita ugenda pe. Ubwo wa mukobwa wari uri aho ngaho wambaye ikanzu itukura. Yahise amuhamagara ati West C. Nta soni. Urakomeje? Urakomeje? Ugiye kuganira n'uwo musore utabasha no guhaguruka. Yo. Ubwo umukobwa disi ngo ni Stacy. Kasiga nk'aho kitonda. Karavuze ati ya, nta kibazo. Ndaje rada twiganirire. Ubwo umukobwa wari wambaye ikanzu itukura yagize agashiha. Araje ati Stacy. Ngwino tuvugane gatoya. Ubwo Stacy wari ugiye kwicara ngo yiganirire n'uwo muhungu wagenderaga mu kagare. Yahise yemera ajya kumuganiriza inyuma nk'uko bari babimusabye. Ubwo bagiye kwihengeka inyuma kugira ngo baganire. Abasore nabo basigara aho ngaho disi bumiwe. Umusore abona ko yari yakozwe n'ibimwaro. Ubwo ba bakobwa baragiye bajya inyuma. Nuko wa mukobwa ati we Stacy, banza umbwire uratekereza cyangwa urumva uri gutekereza neza aka kanya? Niko, bwiza ukuri. Urabizi ejo twari turi kuganira uri kumbwira ukuntu ukeneye umusore mwiza, umusore w'iboga, ufite akazi, ufite umutima mwiza. Ariko ubonye ko uriya muhungu uriya muntu mukwiye kuganira. Ubwo uri kubona uriya muntu akwiye kuba yagutera umwanya kuko ngo muganire. Nta soni. Umuntu w'ikimuga. Stacy, kanguka. Ubwo yakomeje kugenda ari kumwangisha. Nkubwira ukuntu uriya musore rwose bataberanye. Ati uri umukobwa mwiza rwose ntabwo ukwiye umuntu ugendera mu kagare. Ikindi kandi rwose ntabwo rwose biriya bintu byumvikana. Umukobwa yakomeje kugenda ari kumuseka arimo no kumunenga. Stacy wagiraga umutima ukomeye. Arangije ahubwira ati nyumva neza Monique. Sibyo, nyumva neza pe. Ngiye ibyo ngibyo ntabwo ari byo nitayo. Kuba agendera mu kagare, yaba atakagenderamo. Icya mbere ngiye ndeba umutima. Ntabwo ndeba ibintu byo hanze. Ese Monique, ni bangahe uzi rwose bababaza abantu. Bakabatwara nabi cyangwa se uko bishakiye. Byitwa ngo bagendera ku maguru abiri. Ugira ngo se mbonye afite umutima mwiza ngiye sinamwikundira. Ibyo rwose ngiye ntacyo bimbwiye. Ikindi kandi ngiye ndi umuntu mukuru. Mfite kuba nakifatira imyanzuro. Ubwo mukobwa ngo ni Monique byaramubabaje. Arangije ati are you serious Stacy? Cyangwa urimo kunyinisha? Ibintu uri kuvuga urabizi? Uracyari umwana Stacy. Ntabwo ukeneye kuba wakizirikaho imitwaro nk'iriya. Ese ubwo watangira wita ku muntu paka kuzageza mushaje? Uri kumva ibyo bintu wazabivamo. Stacy, kanguka. Erega ntabwo nkwanga kuba ndi kukugiriye inama. Ubwo Stacy rwose umukobwa wabonaga ko ari seriyeze. Yahise amubwira ati Monique, nyumva neza. Njye ndi umuntu mukuru, sibyo? Ndi umuntu mukuru cyane. Ndakuze bihagije pe. Rero mfite kuba nakifatira imyanzuro kandi mizima. Ngaho ndeka rero, sibyo? Njyewe nzi ibyo nkora. Ubwo Stacy yamaze kumbwira ayo magambo. Arangije ahita anyikubita n'agasuzuguro kenshi nawe arigendera. Ubwo Monique yasigaye aho ngaho ari gutekereza ibintu byinshi amubwira ati nzaba mbarirwa genda nta soni. Ubwo abasore disi bari kwisekera. Kevin ndetse na wa musore ugendera mu kagari. Ubwo Stacy nawe yaraje batangira kwisekera rwose ubona ko bisanzuye. Bari kwiterera story. Ubwo abandi bakomeje kuganira. Gusa ari kubona umukobwa rwose n'ibimwaro ni iki rwose kuvuga byamunaniye. Ubwo wa musore bari gufeka ngo agendera mu kagare. Yakomeje kugenda batira resitora abandi bagaseka. Stacy rwose umwana wisanzuraga yifitiye umutima mwiza. Agenda ari kwisekeraho na Kevin. Gusa nanone wakitegereza neza. Wabona wa mukobwa wundi we. Umwe wari wambaye ikanzu itukura ngo ni Monique. Ko rwose wabonaga yakozwe n'isoni. Bitewe n'amagambo yari afite rwose ntabwo yari yishimiye umuntu bamuzaniye. Ari we gugendera mu kagare. Ubwo Stacy nawe yakomeje kugenda baganiriza. Ari kugenda aserereza wa musore ugendera mu kagare. Ari kuvuga ati ni ukuri kw'Imana nawe rwose urasetse.
ibintu byose watubwiye yo ngo disibadishimanye ari kugenda baganira n'abantu wagira ngo ari baziranye ubwo Stesese amubwira tuzi ko wagira ngo uri umukomediye we ahubwo se ubwo ntabwo wigeze ubikoraho ubwo abandi bakomeje kuganira gusa ariko nabonye Monique ubona we ko bitamushimishije habe na gato ubona ko rwose we umunsi warangije gupfa ubwo ariko abandi bo bari bishimye rwose bari kwisekera barimo no kuganira ubwo Castes kisanzuraga cyane kari kubaza umusore ubwo disi ubona ko ari ibintu bishimishije wagira ngo basanzwe baziranye ubwo muri ako kanya Monique ibyo yari kumwe byasaga nk'aho bishize arahaguruka kugira ngo ajye kuzana ibindi kuri kontwari gusa ariko nanone Kevin we yari yabibonye uraje mbwira ati baby nta kibazo reka njye kubikuzanira ubwo umukobwa yamubwiye ati byihorere ndigirayo komeza wagumira muri ibyo biganiro byanyu biteye ubute rwose ubwo umukobwa wabonaga ko yanababayemo harimo n'akantu ko gufuha yahise yigendera bigaragara disiko uyu Monique wambaye ikanzu itukura akundana n'uyu musore ngo ni Kevin noneho akaba yari yaje azanye n'inshuti ye kugira ngo bahuze n'ab'inshuti zabo kugira ngo ikiganiro kize kurushaho kuryoha ngo abandi byarabayoboye iby'abakundana aravuga ati okay twikomereze ubwo Stesia yakomeje kwisekera umukobwa nawe uko yakagiye kuri kontwari kwa kindi rawundi yahise avuga ati serve umeze neza barakabona agira ngo nkwake serivire ati nta kibazo ubwo yamuhereje amafaranga arangije ati ndashaka ko ncurangira nyine akaririmbo keza kabyinitse umusore ati ya ibyo nta kibazo rwose cyose kari akazi kanjye ngize gutya arangije ahita azana ikindi cyo kunywa noneho nabaza yirifureshinze mu mutwe azana ibyishimo byinshi ndetse n'ibimorare ari kuvuga ati guys ndi kumva bacuranze akaririmbo keza nkunda mwaze tukajya kubyina hari ikibazo yo wumva gusa nkaho ashaka gushinyagurira wa musore uri aho ngaho ugendera mu kagare kuvuga ati muze tujye kubyina ndi kumva bashyizemo akaririmbo keza ntabwo yari urundi rukundo ahubwo yari ukugira ngo asebye inshuti ya Stesi yamunaniye iri kuvuga ngo nta kibazo yakundana n'uriya musore ugendera mu kagare yo ubwo Stesi byaramubabaje disi ubwo umukobwa ngo ni Monique yaragiye arangije ahita akebuka inyuma aravuga ati Stesi ko mbizi ukunda kubyina se waje tukagendara uri kumva ko aririmba bashyizemo atari keza yo unyumvire disi gushinyagura ariko mbwira ati tugende kubyina ntabwo ushaka kwishima yo ngo disi Stesi yarababaye wa musore disi ugendera mu kagare arambwira ati none se Stesi ntabwo ukunda kubyina se ngwino natwe tugende tugende twikorere ibyishimo yo ngo disi umusore nawe wabonaga ko abyishimiye kuba yagenda kubyina ubwo umukobwa ngo ni Stesi yaremeye yanga guseba aravuga ati nta kibazo ngo nta kindi kintu yagiye atekereza ariko ibaza ukuntu agiye kubyinana n'umuntu uri mu kagare ari nabyo Monique yashakaga kugira ngo abasebye ari kuvuga ati nanjye ndebe uko babigenza ubwo baragiye bajya imbere hakajya hajyamo couple imwe ikavamo hakinjiramo n'indi ubwo hagezweho couple ba Stesi ndetse na wa musore ugendera mu kagare ubwo disi barishima barabyina rwose nawe ubona ko bishimye ubwo umusore wagenderaga mu kagare disi yagafataga gutya kakazengurutsa agafata umukobwa mu kiganza disi bakizengurutsa ubwo Monique yarababaye abonye ko ibyo akoze ari ubusa yashakaga kugira ngo asebye Stesi ariko akaba abonye ko ibyo ashatse kubasebyamo babishoboye ubwo nawe akajinyori karamwishe disi abandi bakomeza babyina ubwo Kevin yaraje ati shedi waje wowe tukabyina uri kubona abandi batishimye waje ubwo umukobwa disi nawe yaraje akajya abyina ari kubona bitamurimo ari kwitegereza ibya ba Stesi ubwo umusore yagize gutya aterura ka Stesi disi nawe amwicaraho mu kagare akomeza ari kugenda akazenguruka ubona ko bishimye ubwo umukobwa abonaga ko rwose byamurakaje yahise avuga ati Kevin ubwo Kevin yari kumwitegereza nawe cyane ari kumubwira ati ndi kumva ngiye bihaze reka mbe nigendeye ubwo umujinya waramwishe arangije ahita avuga ngo mu bandi babyinaga asa nkaho abihungije arigendera ubwo ikimara gushingura aho ngaho ngo yigendere yahise yumva telefone ye irasonye ubwo mukureba mesaje hari uwo yari yandikiye ari kumubwira ati hello uribuka ibyo nari nakubwiye nk'uko nyine nari nakubwiye ku nshuti yanjye Stesi waza nyine kwibwirana mukamenyana ubaho kanyine aragutegereje
ubwo ari nayo message umusore yarahise amusubiza ariko gati sawa ndaje mu minota 15 ubwo umukobwa ngo ni Monique yisekejemo arangije atasakuza cyane ati Stacy ubwo Stacy yaje amusanga inyuma aza ari kwisetsa rwose ubona ko byamushimishije ari kuvuga ati we muni wabonye ukuntu Kadri karakana keza mana yanjye ni umusore mwiza arasabana urabona ko gafite n'umutima mwiza ubwo Monique rwose yasavuga ati ah kumvira ga wagira ngo wamukunze ngo bahise baza rwose ubona ko Monique watishimiye kuba Stacy yamenyanye na wa musore ugendera mu kagare ubwo baraje hari uwari uhagaze aho ngaho nuko Monique ahita amucira isiri aramubwira ati nungu bigaragara ko ari wa musore baba bari kwandikirana bari basanze bategereje ubwo muri ako kanya akimara gucira isiri uwo musore Monique ahise amutambukaho umusore arangije ahita ahaguruka amumena aho ibirike yari kunywa ubwo Stacy kagiraga umutima mwiza kahise kavuga ati what the fuck ubwo umusore yahise atangira kumusaba imbabazi ahubwo ati amusore sister ntabwo nabishakaga ubwo Monique yahise aza ari kwihisha rwose nk'aho nta hantu azizanye n'uyu musore kandi ari wawundi bari bari kwandikirana ubwo yahise aza ari kumubwira ati we nta soni uratinya kukatumenaho inzoga siko iyo ngiyo ari inshuti yanjye urabimenaho inzoga nta soni ubwo umusore yatangiye gusa nk'aho ari kubasaba imbabazi avuga ati mumbabarire ariko abakobwa ngo muri kumvuga ko ibyo mwabikomeza gusa ariko nanone nishimiye kuba muye namwe icyo mushaka cyose ndakibaha basi ariko mumbabarire sibyo banyita Brice ubwo umusore wari wuzuye ubwiyemezi bwinshi Monique yarabyumvise ariko avuga ati icyo bashaka cyose bakimusabe ubwo yahise avuga ati witwa Brice ubwo Monique yahise areba Stacy arambwira ati Stacy uri kumva ku kazina atari keza oh by the way njye nitwa Monique iyi ngiyi ni inshuti yanjye nyine Stacy ubwo umusore nawe yasekejemo asa nkaho rwose ibintu yabiciye amazi ubwo Stacy rwose wabonaga ko atanabyishimiye cyane ko ari nawe bari bamaze kumenaho Rikeri yahise avuga ati okay it's okay Monique twagenda nta kibazo ubwo Monique yahise avuga ati Brice rero nkuko wari udusabye imbabazi kugira ngo tuziguhe ugomba kuza tukajyana sibyo ubwo Stacy yikanzemo arangije tuvuze akaza tukajyana Monique ati ya yaza nyine tukajyana tukajya gusangira nawe hari ikibazo naza tugendaho rwose natwe twicaye mana yanjye ndebere ba rwivanga ubwo Monique yahise akururukana na wa musore ngo ni Brice arambwira ati naze bajye kwicarana aho bari bari kunywera kugira ngo nawe basangire kandi Monique abizi neza ko bari bicaye ari couple kuri couple none akabazanye n'undi muntu wa rwivanga This is Stacy byaramubabaje Monique arangije ahita aza afatanya na wa musore ngo ni Brice baza basanga abandi ba Kevin bicaye ndetse na Derek ubwo Kevin byaramutunguye yarebye uyo musore arangije ati Monique uyu musore ni ndetse kandi muzanye ubwo Brice wari uri aho ngaho yahise avuga ati ok nitwa Brice nkaba nishimiye guhura nawe ubwo yaje ari kwiyemera rwose ubona ko afite ibikabyo byinshi arangije ahita ategurira intebe Stacy arambwira ati icara hano sister nta kibazo ubwo umusore rwose wari ufite agasuzuguro kenshi yahise akomanga ku rutugu wa musore ugendera mu kagare witwa Derek arambwira ati umva bro waba wihanganye se ukegerayo nkicarana n'uyu mukobwa genda rwose va mu nzira yoo ndebera agasuzuguro ariko umubwira ati genda uri kubona ntari gukunda uyu mukobwa igira rwose nicarane nawe twegeranye mwana we ndebera ibintu yari ari gukora ari gukoza isoni umusore ubwo kamanike kabonaga ko kabishyigikiye kahise kavuga ati ya ntabwo uri kumva ubwo umusore disi yaguye mu kantu arangije ati ya nta kibazo ubwo umusore yagize gutya ahita amukurura akagare n'umujinya ariko ati genda ubwo umusore wari uje ngo ni Brice yahise afata intebe ayitera hagati y'aba bakobwa babiri arangije ahita abicaramo ubwo wa musore ngo ni Derek yahise agenda yegera Kevin aramubwira ati okay ubwo igihugu rwose utabonaga ko gifite na discipline Stacy ubona ko yanagiciye amazi afite ubwiyemezi bwinshi yahise amubwira ati Stacy ko mbona se utameze neza hari akabazo ufite ubwo abandi byarabacanze bararebana Kevin ndetse na Derek bari kwibaza ati ese uyu nguyu none hati yaturutse he ubwo Stacy nawe disi byari byamucanze ubona ko atazi ibiri kujya mbere umusore ari kumubwira ati se Stacy ndabona ari kuri romantike ukuntu ubwo noneho Monique yabonye uruvugiro
kuvugira ku mubabaro w'abandi. Arangije atatangira kuvuga ibintu byinshi. Aravuga ati Brice, noneho nta kibazo tuguhaye umwanya watwibwira. Ubwo umusore rwose abonaga ko afite ubwiyemezi bwinshi. Yesu atangira kuvuga ati ya okay, nkuko mubibona nyine ngenda arenze. Ntabwo nikora ahundi umuntu afite amafaranga, muri make nta kintu mbuze. Nkuko uri kubona nyine nawe. Ubwo umukobwa ngo ni Monique rwose wari ufite agashiha n'akajinyori. Yesu avuga ati okay, biragaragara rwose ndabona warakoze n'umubiri. Ubwo Kevin wakundanaga na Monique, Yesu avuga ati uvuze? Monique ati ya baby, uri kubona se atari byo? Iba kino kiboko ndabona yarubatse umubiri kabisa rwose ukwiranye n'umukobwa wacu ngo ni Stacy. Ubwo Stacy disi byaramucanze, Kevin nawe biramucanga. Ubwo Stacy we yari yisekeye, arangije avuga ati iki rwose ntabwo ari cyo gihe cyo kuba ndi kumwe namwe. Ubwo Stacy yahise ahaguruka aho ngaho ngo yigendere, umusore nawe ahita amuhagurukaho, arangije ahita amutangira amubwira ati baby, ntabwo numva ko wagenda, uri kumva ushaka kwita ugenda gutya? Disi umusore yatangiye kugenda amukorakoraho. Wa musore wagenderaga mu kagare ngo Derek atangira gufuha, araje avuga tumva wa mbobo wikora kuri uwo mukobwa se nyine. Ubwo Stacy nawe rwose byari byamubabaje abonye umusore atangiye kumumenyera ari kumukorakoraho, yahise amukubita urushyi rwiza rwiza rw'itama aramubwira ati mvimbere se nyine, nta soni uratinye kukankora? Ubwo muri ako kanya akimara kumukubita urushyi, umusore nawe yahise atangira kwivovota avuga ati Monique, urabizi ngiye nanga agasuzuguro, ibi ni biki biri kujya mbere? Wambwiye ngo ni umukobwa mwiza ngo akeneye umusore mwiza ngo nkanjye wubatse umubiri, none uri kubona ibintu ari kunkorera? Aratinyuka akankubita urushyi mu bantu, ufite umuntu w'umugabo? Ngiye nanga agasuzuguro niko Moni mbwira. Ibi ni byo wamamagariye ubundi ko mbona mwari muri babiri kuri babiri, ubu mpamagaye kugira ngo bitange iki? Yo unyumve noneho kumushirishamo ahise amuvamo. Stacy ibyo bintu byaramutunguye cyane ndetse na ba Kevin birabatungura. Umusore akomeza ari kugenda amusomera amubwira ati ndakwiyamye n'uwundi munsi kandi ntuzongere kumenyera, uri kunyumva neza? Na nimero yanjye uyisibe, nta soni uratinya kukaza kunsuzuguza mu bantu, ndi umuntu w'umugabo witonze. Ubwo nawe byaramubabaje, bigaragara ko agakino kose ari Monique wari wagakoze, ari kugira ngo ababaze Stacy ndetse anamutandukanye n'uriya musore wundi ugendera mu kagare. Ubwo umusore yakomeje kumusomera, nuko Monique ati Brice, ndakwinginze ndaza kugusobanurira sibyo? Ubwo musore ni Brice rwose yari yikubise arigendera, asiga Stacy aho ngaho ndetse n'umukunzi we. Ubwo Monique wari uri aho ngaho wakozwe n'ibimwaro, yaje rwose yabuze ikintu avuga kuko bari bamaze kumuvumbura. Ubwo yahise atangira kwisobanura avuga ati baby, ni ukuri nimumbona ukundi pe, kuko kuba umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ariko nanone wakumva ngo ni single, njyane namuhamagarira uriya muntu kugira ngo nyine baze kumenyana, byibuze nabo baze kujya mu rukundo. Nawe witegereje neza rwose urabona ko Stacy ari umukobwa mwiza ntagaberanye n'uyu musore ugendera mu kagare. Yo ubwo disi umusore byaramubabaje kumva ukuntu bari kugenda bamusesereza. Ubwo nanone Stacy wari wihagazeho rwose yahise avuga ati Monique, ndakwiyamye pe, uri kumva se ubwo ari urukundo? Ni wowe umenyera umuntu duhuje? Ushinzwe kumenya umuntu uhuje nanjye n'uwo tudahuje? Banza umbwire. Ubwo Kevin nawe umukunzi wa Monique yahise amubwira ati umva nkubwiye neza rero Monique, nimba ari guca ubibona ngo Stacy ntagakwiye kuba yakundana na Derek, ubwo bishatse kuvuga ko hari iyindi shusho ubibonamo asanga atari n'urukundo nawe rukugenza. Nshaka kukubwira nyine ko ibintu byose urabyangije. Ubwo mbese mbona ko njye nawe n'ubundi tudakwiranye? Ibintu byose urabyangije Monique, ubu ngubu njye nawe situgikundana, unyibagirwe, ntuzongere no kuntekereza mu ntekerezo zawe, turumvikana? Kandi uzize ubucucu bwawe n'ubugoryi, hasoni uratinjwa ukansebya. Umva genda rwose mbwira ahangaha, ikindi kandi na nimero yanjye uyisibe, turumvikana? Ubwo umukobwa nawe bamukatiye gutyo, umujinya n'agahinda biramwica, arangije ahita agenda yikubise. Ubwo disi abandi basigaye aho ngaho bumiwe, Stacy nawe yabuze icyo akora, arangije ahita yongera afata intebe ariyicarira kugira ngo aganire n'abandi. Disi ubona ko byamucanze. Ubwo abandi barabibonye babona Stacy disi ashobora kuba atandukanye, bararebana barangije bumva ko Stacy ashobora kuba ari umwana mwiza. Ubwo Kevin nawe nk'umuntu mukuru yarabirebye ahita agira ikintu yibwira, arangije ati Derek man,
Reka mbe ngiye. Nta kibazo tuzabona nejo. Kagize gutya ahita yigendera. Arabwira ati kandi bihe byiza. Mwiteho. Nuko Derek ati nawe yiteho Kevin. Ubwo Stacy yasigaranye na wa musore disi ugendera mu kagare. Ubona ko bose bafite akantu rwose ko kwikomplika. Disi ubona ko n'umundi asa nkaho hayisazamo akantu k'urukundo. Ubwo umusore yatangiye kuganiriza umukobwa. Amubwira ati Stacy. Uri kumva ugikeneye kubyina. Ubwo umukobwa yazunguje umutwe. Amubwira ati hoya. Ndi kumva rwose ntakibikeneye. Ubwo umusore yaramurebye. Aramubwira ati ntagushaka kubyina cyangwa ntagushaka kuba wabyinana nanjye. Ubwo umukobwa disi yatujemo. Araje arisetsa. Amubwira ati Derek. Ntabwo nkeneye kuba nabyinana nawe aka kanya. Ariko ndi kumva nkeneye kuba nakumva. Hari byinshi ndi kubona ufite rwose wambwira. Ahubwo muteze amatwi. Sibyo. Basi mbwira. Ubwo umusore nawe yisekejemo. Araje avuga ati oke nta kibazo ndakubwira. Ariko ndaguha kondisiyo imwe. Ubwo Stacy nawe yateze amatwi. Avuga ati nta kibazo rwose mbwira. Iyo kondisiyo kandi nanjye ndayubahiriza. Ubwo Derek yahise amubwira. Amubwira ati Stacy nzajya mvuga ikintu kimwe kinyerekeyeho. Nurangiza nawe uhita umbwira ibyawe. Sibyo. Ubwo icyo nzajya mvuga nawe uzajya uhita umbwira. Ubwo umukobwa yisekejemo. Aje avuga ati nta kibazo rwose njyewe ndi ready. Ubwo umusore yagize gutya batangira kuganira. Aramubwira ati Stacy uko ubibona ni ukuri ndagukunda. Ubwo umukobwa yisekejemo. Aje avuga ati Derek nanjye nahise ngukunda nkikubona. Uzi ko wagira ngo tumaranye igihe kinini we. Yoo. Mu maso yabo disi hari harimo urukundo. Ubona ko ari abantu bahise buzuzanya. Wagira ngo babe basanzwe banaziranye. Disi ari ubwa mbere bahuye. Nzi bya bintu bya pase bikora we. Disi barishimanye. Bemeranya kuba bagiye kwikundanira. Gusa ariko nanone Monica bigendeyemo. Bitewe n'umutima mubi we. Arebera abantu inyuma. Ko ntago akundana n'umuntu ufite ubumuga. Disi kandi ntago azi yuko urukundo utarurebera inyuma. Ahubwo ari ikintu kiba kirimo imbere. Guys, si byiza kuba wabraming umuntu ukurikije uko uri kumubona inyuma. Ko ntabwo ubuze ikimurimo imbere. Uyu Stacy rwose akibona Derek yahise amubona nk'umutima mwiza, umutima wa kimuntu kandi wuzuye urukundo. Gusa Monica ntabwo ariko yabibonaga. Yabonaga ko ari umuntu ufite ubumuga bwo kutagenda, ko atabasha kuba yadatingana na Stacy. Gusa Stacy nk'umukobwa w'umunyabwenge we yari yabitahuye kare. Ubwo Kevin nawe n'ubundi nk'umuntu ushyira mu gaciro yabonye ko Monique nta mugore umurimo. Ahubwo ari wawundi ufite ikindi kintu yikurikiriye cyangwa se akurikiye ibintu by'inyuma gusa. Nta rukundo nawe ruba rumurimo. Ubwo byarangiye rwose Derek yikundanye na Stacy. Kandi Kevin anabashyigikiye cyane. Ubwo igihe cyaje kujya n'ubundi bakora ubukwe bakomeza urukundo rwabo. Mwakoze cyane kubana nanjye. Yari ya Safi Obi. Reka nongere mbahe ikaze mwebwe tubane umunsi ku wundi hano kuri Safi Cinema. Mbibutse no gukora subscribe niba utarayikora. Ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere ngo uhaye ikaze. Gendi ya Safi Obi. Like, share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero. Inkuru yacu uyu munsi tuyitangiranye n'umugore rwose ubona ko afite ibyishimo. Ariko uzahita apfuka umugabo we mu maso. Arangije tumubwiye ati surprise. Ubwo uwo mugabo koko yahise agira amatsiko yo kureba umuntu uza amupfuka mu maso. Arangije nawe ahindukira aseka. Ubwo mu guhindukira ahita asanga ni umugore we. Arangije ati what the fuck? Uje gukora iki hano? Uje gukora iki ahangaha? Ubwo umugore disi wabonaga ko afite ibyishimo. Ese mbwira ati babe, nyine nahise mfata umwanzuro wo kuba naza tukajyana nta kibazo nk'uko nari nabiguhakaniye. Ariko nabyemeye rwose ndaje. Sibyo? Ubwo umugabo wahise ahindura isura. Arangije tuva kumubwira neza madam. Turumvikana. Ibi ngibi rwose ntabwo binshimishije. Uranyumva neza? Njyewe ngiye mu kazi. So weho waka tugasubira mu rugo nta kibazo? Ntabwo nyigukeneye rwose. Waza ukankurikira nigiriye mu kazi wowe ukankurikira? Yo. Ubwo umugore yatangiye kwisobanura. Amubwira ati babe ariko wari wabimbwiye ko. Ubwo muri ako kanya umugabo yahindukiye ari kubwira umugore. Inyuma ye hahise hahita ukundi mukobwa rwose ubona ko nawe afite ibyishimo. Arangiza ari gupfuka nawe mu maso umugabo. Ariko mbwira ati surprise. Ubwo umugabo nabwo yahindukiye aseka agiye kureba uwo muntu.
arangije yitegereje neza runaka baby basa nk'abaziranye ngo umugore disi yasaga nk'aho aguye mu kantu tangira kwibaza ibiri kuba ngo umugabo yese rwose ari kuvuga ati meze ute baby umukobwa ati meze neza uwo umeze ute natinze nari nzi ko rwose urankubita ngo nagutindije uwirinde muri kumwe aha ngaha se ngo umugabo yese yijisha avuga ati ntawe nta muntu turi kumwe rwose twigendere yo ngo umugore disi yarababaye abona ibintu byose biri kubera aho ngaho yumva agahinda karamurenze ngo umugabo wese akuramo itike y'umukobwa rwose yari yaramukatishirije ariko bibwira ati bebi ngakira itike yawe rero tugende mu kanya igiye guhaguruka ubwo umukobwa yarishimye arangije ahita amuhereza akabizu atavuga ati urakoze cyane bebi ngo umukobwa wese ajya gupakira imizigo bari bujyane umugabo ahita asigarana na wa mugore we ubona ko ari umugore rwose mukuru ngo umugore wese amubaza ati bebi ni gute ibintu wabimura wirengagije ko ndi umugore wawe njye mugore wawe ubwo umugabo yaraye nk'uri kumwigana amusubira mu kanwa avuga ati nkanjye njye mugore wawe ese ubundi reka nkubaze rwose mbabarira basakira nguhe amafaranga menshi ariko usubire mu rugo sibyo genda njye njye mu kazi yo ubwo umugabo yahise amuhereza amafaranga arangije ahita aca itike yiwe kugira ngo ataza no kumukurikira ahita afata itike ye rwose yari yakatije arayica arambwira ati mada wowe n'ubundi subira mu rugo ibi ngibi ntabwo kibikeneye by'amatike reka nyice n'ubundi ubu byarangiye ubwo itike yarayicaye arangije ahita amunagira uduce duce aho ngaho umugabo ahita yigendera yo ku mugore disi yasigaye ari kurira ariko avuga ati ntabwo nakumva ibintu ko umugabo wanjye yabimura ubwo umugore disi yasigaye ari kwibaza ibintu byinshi yumva ko n'ahandi hanazongera no gukura ibyishimo mu gihe abonye ibi ngibi rwose bimubayeho ubwo muri ako kanya ibyo byarabaye mbere wa mugore disi wari uri kurira ahise aturuka undi mugabo mwiza rwose ubona ko ari umupilote anagaragiwe ndetse n'abandi bakobwa rwose ubona ko basa nk'aho ari bo baje kugurutsa indege ubwo muri ako kanya umugabo yageze kuri wa mugore uri kurira ahita akuramo utuntu tw'uturinete yari yambaye arangije abwira abakobwa ati mukomeze mwebwe nta kibazo ubwo umugabo yaramwegereye arangije ati mada kubera ikiri kurira muri aka kanya mbere y'uko duhaguruka kandi tugiye kugenda ubwo umugore disi mu gahinda kenshi ati hoya ngiye ntabwo ndi bugende kuko n'ubundi urebye neza hano hasi urabona ko hari ibicece by'amatike iyi ngiyi ni itike yanjye baciye bivuze ko nyine ngiye ntari bujyane namwe yo ubwo umugabo yaratunguwe arangije ati wa ninde ukoze ibi ngibi ninde ukoze ibi ngibi rwose ukagucira itike ubwo umugore wari ufite agahinda yaravuze ati ni umugabo wanjye twari bujyane gusa aranyatsimbuzi habararye aravuga ati ngiye nitubira mu rugo ngo we rwose ntago agikeneye kuba twajyana yo umugabo wari uri ahangaha w'umupilote yarababaye arababara cyane rwose ubona ko bimukoze ku mutima ubwo yahise amubwira atari kurabizi ndatekereza kandi ko kuwishakiraga no kuba wagipari nawe sibyo si washobora kwigirayo ubwo umugore disi wari ufite agahinda aravuga ati yego ariko se byagenda gute ubwo umugabo yaramurebye arangije amubwira ati nta kibazo waza tukijyanira wa mu kiganza ubwo umugore yari yikanze arangije amubwira ati ariko nabikubwiye sinakubwiye ko nta tike mfite ibi ngibi ntabwo byashoboka rwose ubwo yatangiye kwisetsa yumva ko ikibazo cy'umugore aragikemura aramubwira ati nyine wakemera ukaza tukajyana we humura sibyo emera uze tugende ikindi kandi ntabwo uribona agende muri kiriya cyiciro gisanzwe uraza tujyane rwose uraba wicaye muri VIP sibyo muri first class yo ubwo umugore byaramutunguye aravuga ati wasanga ariko binabaye ubwo wa mupilote usa nk'aho ari ugiye kugurutsa indege yahise afata umugore ahita amukurura amubwira ati wowe tugende humura biraza gukemuka ku itisi umugabo yagiye ari kwisetsa umugore nawe agenda ari kwisetsamo ubona ko rwose batangiye kwikunanira ubwo umugore rwose yibazaga ukuntu umuntu amufashije gutyo akaba agiye no kwemera ko agenda mu cyiciro cya mbere mu gihe yari agiye kugenda hahandi rwose abantu bose baba bari none agize umugisha umupilote yahise amubwira ati wowe ngwino tugende umuntu kandi uragenda wicaye neza utekanye
ahantu heza. Ubwo umugore byaramushimishije rwose, ariko nyine ubona ko byanamutunguye. Umukobwa rwose bakimara kumwereka aho yicara, yumvise ibyishimo byinshi mu mutima. Ubwo muri ako kanya wa mugabo we yahise aza hahandi muri first class avuga ati, "Hello Mrs. Hari akantu nakubaza." Ubwo kimubaza gutyo yahise ahindukira arebye hirya ahita abona wa mugore we yicaye muri VIP. Ubwo yahise agenda amusanga amubwira ati, "Uri gukora iki hano mada? Waje gukora iki ahangaha?" Ubwo umudamu Disney wari ubuze uko ahita asubiza yahise amubwira ati, "Bisa nkaho nyine ari bimwe nawe wankoze, wumva ko uri bujyane na rya habara ryawe, si ngiye kumva ko ndabura umuntu nanjye tujyana." Ubwo umugabo yahise amurakarira araje ati, "Bishatse kuvuga si ko wemeye ukagura itike yo mu cyiciro cya mbere ku mafaranga yanjye?" Babarira umbwire, "Ufashe ku mafaranga yanjye ugura itike yo muri VIP?" Nsobanurira, "Sohoka aha ngaha muri indege se nyine, gira vuba." Ndavuze ngo sohoka noneho ntarirarenga, gira vuba kandi. Ubwo umugore yaramurebye n'agasuzuguro, umugabo araje ahita amukurura arabwira ati, "Sohoka, genda ariko nakubwiye." Ubwo muri ako kanya wa mupilote yasaga nkaho ari we wishyuriye uno mukobwa, yahise aza nk'uje gutabara avuga ati, "Hano habaye iki? Hari ikihe kibazo?" Ubwo umugabo yahise agira ubwoba araje avuga ati, "Oh sorry captain, nashakaga ko uno mugore rwose asohoka aha ngaha, nagende." Ubwo wa mukapitani usa nkaho ugiye kukurutsa indege yaramwitegereje araje aramubwira ati, "I'm sorry sir, ariko kuba ari hano nta ruhare wabigizemo." Umugabo ati, "Nyine ndumva yajya mu rugo rwose agasanga urugo akagenda." Ubwo umukapitani wari uri aho ngaho yahise amubwira ati, "Byaba byiza rwose wowe wigiriye muri economic class ukigendera ku mahoro, ubundi byangaho ukabireka ntago bikureba, sibyo? Kandi twumvikane, va ahangaha mu cyiciro cya mbere ugende kuko ntago aricyo wishyuriye, twagiye." Ubwo umugabo yumvise ko uno mukapitani ariwe winjije umugore arangije ahita ahindukirana umugore arambwira ati, "Va nkubwire mada, niba udashoboye gusohoka neza ku neza rwose muri iyi ndege, twumvikane rwose, nizere ko nta kindi kintu na kimwe uzongera no kunsaba nitunagera mu rugo uzahita umenya ibyawe, turumvikana?" Ubwo umudamu yagize ubwoba, Disi yumva biramurenze, ubwo yahise agira kapiteni arambwira ati, "Kapiteni, byaba byiza rwose nisohokeye nkatanga ajya mu rugo." Ubwo wa muntu w'umukapiteni uri aho ngaho yahise amubwira ati, "Ihangane mama, ihangane, kuko ibi ngibyo ntabwo byashoboka, tugiye kugenda rwose." Umugabo yararakaye arangije ahita yigendera, gusa aravuga ati, "Mva mubwire, singiye, nizere ko ibintu byose n'ubundi urabyimenyera, ntugire ikintu na kimwe uraza kumbaza." Ku mugabo yahise yigendera, umudamu asigara aho ngaho rwose ubona ko ari gutekereza ibintu byinshi. Ngo muri ako kanya wa mukapiteni yahise agenda agurutsa indege yerekeje mu Bufaransa, cyane ko bose bishakiraga kujya i Paris. Ubwo indege Disi yagurutse, umugore ari kurira, amarira yamurenze, ibintu byinshi rwose yari arimo kwibaza. Ubwo muri ako kanya yahise yumva umuntu umuhagaze iruhande ahita yikanga ari nk'aho umugabo we ugarutse. Kumukureba neza ahita asanga ni wa mukapiteni, yahise amubwira ati, "Mana yanjye, kuri hano indege simbona, none se?" Ku mugore yabaye nk'uwikanga ari kubaza ibintu byinshi ati, "None se kuri hano ninde utwaye indege?" Ubwo umukapiteni yahise yicara aravuga ati, "None se ikibazo kiri he? Erega natwe muri kampani yacu dufite abakobwa bakiri bato nkawe." Akumbwira ati, "Humura rwose, indege nta kintu iraba, nashyizemo uburyo bwa micro pilot, ibintu byose biri muri control rwose, wihangane nta kintu turaba." Disi umugore yongeye kwisetsa, yongeye kumva ijambo ryiza. Ubwo muri ako kanya yahise atangira kubaza wa mupilote, amubwira ati, "None se ubu ngubu ntabwo wihombeje, cyangwa se niba utanihombeje ntabwo wenda nk'umugore wawe yaza kurakara aramutse amenye nk'ibi bintu?" Ubwo wa mupilote yahise avuga ati, "Humura wihangane, wowe kandi uzi kugira urugendo rwiza, uryoherwe n'urugendo, nta kintu rwose nta kibazo biri buteze, wowe kandi ntiwongere kurira, sibyo?" Ubwo umugore yahise aba nk'umuntu ugaruye agatima, yumva ko hari umuntu umwitayeho,
ibintu byose rwose bari kugenda bimutegurira agenda ari kurya aranywa rwose ntiyagira ikibazo na kimwe abakobwa rwose bari bamwitayeho cyane bamuzanira buri kantu kose ubwo umuprote disi yongeye kugaruka aje kureba uko umukobwa ameze asa amuzaniye akantu ko kwifuza kugira ngo imbeho itamwica I congratulate baby nizere ko rero imbeho itari bugukoreho ku mugore disi yari yatunguwe no kubona umuntu ufite umutima mwiza nk'uwo igihe yari amenyeranye kubana rwose n'abagabo b'ibisimba batagira imitima ariko yongeye kwibonera umuntu umwereka umutima mwiza ubwo umugore disi byaramurenze arangije ati none se kapiteni niyihe mpamvu uri gutuma ukora ibi byose ubwo uwo mukapiteni yarisekeje arangije amubwira ati mama ndi guharanira ibyishimo byawe gusa ntabwo nifuza kuba nta kuntu ubabaye ahubwo se wareka nka gusaba akantu kamwe waretse nitugiranye n'aho tugiye ukareka nkaza kugusohoka nawe ukaba uri kumwe nanjye iminsi uramara nyine tukaba turi kumwe yo umugore byaramutunguye araje avuga ati njyewe njyewe nawe umugabo ati ya nyine nshaka kukwereka ko nta kintu wahombye kuba umugabo wawe yanze ko musohokana nta kibazo njyewe wareka tukaza kuba turi kumwe si byo umugore disi byaramutunguye yumva biramurenze umugabo atangira kumubwira ati hari ikibazo umugore avuga ati ye nta kibazo rwose nta kibazo ubwo disi umugore yarabyishimiye wa mukapiteni nawe arishima ubwo yahise atangira kumubwira ati kandi wamaze kugira ikibazo ndabizi uraza kubona umwanya wo kwiga utuntu duke na duke nyine two mu gifaransa utugambo twatuma nyine wiyisabira ikintu wowe ntugire ikibazo rwose ubwo umugore disi byaramushimishije aravuga ati yego nta kibazo umupilote yahise yongera arahaguruka aravuga ati sawa turaza noneho gusubira tugeze i Paris ubwo disi yafashe ikiganza cy'umugore arangije ahitamo akabizu ku kiganza aravuga ati siyo umugore disi yarishimye ibyishimo biramurenga yibagirwa yamarira yari afite ariko avuga ati ntabwo nabyizera ibintu ntabwo bibaho yo ubwo disi umugore yongeye kwigirira icyizere yumva ko byibuze hari umuntu umwitayeho ngo ageze ku kirongera ngo yishyire ku cyangwe n'ikimenyimenye atafata ya meta umwe wa mugabo yari yamwambitse ahita yikuramo aranajugunya avuga ati ubugubu ntabwo nyikeneye wawu ubwo n'ubundi bidatinze bakigera i Paris umukobwa kuko yari afitanye gahunda na wa mukapiteni bahise bifatira iyabo kugira ngo bajye kwiryohera ubwo baragiye rwose ibyishimo biba ibyishimo disi bahuza urugwiro ubwo umugore disi yatangiye kugenda yibaza ibintu byinshi akavuga ati neza neza ndi kubona muri uyu mugabo harimo urukundo nk'uko nanjye rundimo gusa ariko ntabwo ndi kumva impamvu yo ubwo disi ibyishimo byabaye ibyishimo bakomeza kuryoshya rwose ubona ko bishimanye ubwo rwose aho ngaho baba bari imvura yari yabaye nyinshi gusa ari kubona ko bari kwitwikira umutaka umwe nuko umugabo uraje amubaza ati none si bebe uri kumva wishimye se muri aka kanya ubwo umugore disi yari ari guseka araje ati ahubwo hari akabazo nari mfite ni ukubera icyo umugabo mwiza nkawe ufite umutima nk'uyu nguyu yaba atarashaka ubwo umugabo yahise amubwira ati ariko ibyo ngibyo biroroshye nyine nkubwije ukuri umugore wanjye nanjye yari antaye ni uko wamugura ati ni gutyo byagenze umugabo ati ya ni gutyo byagenze gusa ntabwo nongera kuzana igitekerezo cyo kuba nashaka umuntu dukorana umuryango kuko nyine n'uwagiye naramukundaga nsa nkaho ntaye nyine icyizere cy'abamama numva ko nta mugore muzima ubaho umugore yahise avugira hejuru ati no ibyo ntabwo ntabyumva rwose ndatekereza wowe uri inzozi z'abagore benshi abantu benshi rwose bakifuza kuba wababera umugabo ubwo umugabo yatangiye kumva ko umugore nawe yamwikundiye yanamureba rwose akabona afite ubuntu bw'ubusonisoni umugore ndetse atangira kuba openi ku mugabo ariko umugore ati nahoze nifuza kuba nagira umugabo cyangwa se umuryango twajya tumarana igihe kinini tukaganira tugasohokana mu biruhuko nyine nkumva ko ibintu byose bimeze neza gusa ntabwo ariko ibyo umuntu yifuza byose bimubaho umugabo yaramurebye arajya amubwira ati ngiye inzozi zanjye ni ukuba njye nawe twaba turi kumwe hano i Paris gusa
gusa ariko nyine hari ikintu kimwe nabuze. Umugore yaje atungurije amubwira ati ubwo ni igiki se? Ngo muri ako kanya umugore yahise aba opening nawe yahise abyibwira ahari, barangije bahita basa nk'aho batangiye ibyishimo. Ngo batangiye kuzana ibintu rwose byo kuba romantiki cyane. Uwo mugabo yari yagerageje rwose kuzana umudamu ahantu heza, ahantu ari bwishime, ahantu arabona utuntu twinshi rwose tumushimishije. Ubwo umugore rwose yishimiye uburyo umugabo yamwakiriye, yumva nawe byamurenze, ariko yumvaga atamurekura rwose akomeza amusomagura amusomagura buri kanya, avuga ati ni ukuri nagushimiye cyane. Yo, ubwo barakwere kaciyeho iminsi itatu, igihe cyo gusubira mu rugo n'ubundi kigeze. Ubwo barakwere ko wa mudamu DC yari ahagaze asa nkaho ategereje kapiteni kugira ngo aze n'ubundi bakomeze. Ubwo muri ako kanya kuko yahise amubona, kapiteni abaza rwose ari kubona ko atishimye. Umugore ahita avuga ati ndi hano babe. Yo, ubwo yaragiye n'urugwiro rwinshi ahita amusuhuza arambwira tumeze ute. Ubwo umugabo disi abonaga ko atishimye adafite ibyishimo habe na mba, ubwo yahise amuhereza indi pasiporo amubwira ati babe iyi nyine ni ahantu nakubukingiye muri New York, byaba byiza ugiye ukaba uri kuhamara ino minsi ingahe, ubu ngubu ngiye gufata urugendo ariko rutunguranye nyine ubyihanganiye wanegereza. Ubwo umudamu DC yabyibajijeho araje ati ariko nyine natekerezaga ko turi buze kuba turi kumwe. Umugabo arambije aravuga ati babe urabizi twagiranye iminsi myiza ibyishimo mu buzima ntazigira hari nongera kubona, gusa ariko nyine nk'uko nabikubwiye urabizi ko bitewe n'akazi nyine ntajya nguma ahantu hamwe, rero bigiye kuba ngombwa ko mba ngusize nkagenda. Ubwo umugore DC yahita atangira kwibuka n'ibya kera avuga ati se kubera iki? Kubera iki ibindi wari njyewe bibaho? Kubera iki umuntu wese ngerageje gukura no kwereka umutima mwiza nsiga nkikubwira? Kubera iki nawe ugiye kunsiga? Ubwo umukapiteri kuko nta bundi buryo n'ubundi yari kubikoramo yahise avuga ati babe urabizi uri umuntu mwiza utanga ibyishimo uritonda ufite umutima mwiza, ariko byihanganire kuko ubuzima bwanjye bwo bwibera mu kirere. Babe urabizi sinshobora kuba nahagarika urugendo rw'abandi, bibaye ngombwa ko ngenda rwose ngiye gutwara sibyo? Nanjye reka ntabwo mba nanze kuba naruhuka nkajya kwizihiza iminsi mikuru, ariko aka ni akazi mba ndimo. Yo, yageragezaga kumwumvisha yuko nawe kuba yigomwa ibyo byose akigomwa kuba yajya mu biruhuko cyangwa se kujya kuryoshya atari urundi rwango ahubwo ari akazi aba arimo. Gusa umugore disi nk'umuntu wari watangiye gukunda ntabwo ibyo babimwumvisha kuko yavuga ko ashobora kuba yiboneye umurinzi we. Ubwo umugabo yakomeje kumubwira ati babe ndabizi neza basi gira umutima ukomeye sibyo, genda umuntegereze nakubukinge ahantu heza uzafite buri kimwe, basi ntegereze umpe iminsi itatu yonyine nzaba amaze kugaruka maze ubundi tujye kuryoshya nk'uko ubyifuza uranyemereye? Yo, ubu disi kapiteni nawe yasaga nk'aho atabyishimiye ariko n'ubundi nta bundi buryo, arambwira ati kandi sinongere kubona urira kuko uri kunyibutsa n'ibyabanje, humura rwose kuko uri kurira nk'umugore wanjye wa mbere nawe ni uko byagenze. Ubwo umugore disi nawe yarababaye araje avuga ati Ivan please ndakwinginze basi sibyo, ndagusabye winsiga wigenda. Ubwo umukapiteni kuko nta bundi buryo kandi nta n'ikindi kintu yari kurenzaho ntabwo yari gukanseringa urugendo yahise amubwira ati bye babe basi tuzasubira nimba ubishaka. Ubwo yahobeye umugore araje amubwira ati hangane rwose ndagiye nta bundi buryo. Ubwo umugore tena yasigaye aho ngaho ku kibuga cy'indege ari kurira ari kuvuga ati ariko kuki ibi ngibi bimbaho koko, none nawe nari ntangiye kumva mukunze ariko ndebera ibintu bimbayeho. Ubwo muri ako kanya akajya yitegereza abandi rwose bafite urugwiro bari guhobera abantu babo bari kugenda babaha amawelikamu abandi babasezera. Ubwo muri ako kanya wa mugabo we nawe yaraje gufata indege n'ubundi kugira ngo basubire aho bari bavuye, arangije ahita abona wa mugore we nuko ahita abwira wa mukobwa bari kumwe wasaga nkaho arangariye muri fone rwose atanamwitayeho cyane, ahita amubwira ati babe kanzi ndaje gato.
kumuhaya akabizi kugira ngo amusigaho ngaho umukobwa asigaraho ngaho ari nabyo ryahabaraje ubwo yaje asa nkaho ari guserereza wa mudamu we ariko mbwira tutangira siko babigukoze kapiteni yagutaye aho ngaho se nizere ko rwose utari buze kungira mu rugo nizere ko utangiriye mu rugo ntanisonerega ubwo yaramurebye aje mbwira atari ibyo n'ibyanjye aho ngiye se harakureba umugabo yasa mbwira ati okay nta kibazo nizere ko ariko noneho ibintu byawe noneho usa nkaho wabijugunye mu mwanda kuko urabibona urahangaha wenyine bahagutaye ngaho ngera mu myiri ryose nk'uko byagenze ubwo nyine yaragushutse mu muranira minsi n'iki n'iki none ubu ngubu urahangaha ngo ugiye kunsubirira mu rugo ese wo ntabwo ubibibona rero abakobwa beza shayirirwana nawe ureke wowe uze uvuga ibintu biri ahangaha ntisoni kuko ko wa mugore yitegereje abakobwa bagiye kujyana na wa mupirote arangije atasa nk'uwungutse igitekerezo ngo yahise ahereza wa mugabo we agasakoshi yari afite ngo atakira mfasha y'umwereke ubwo yamuhereje agasakoshi atangira kwishyira ku byangwe ari kwireba ngo umugabo atari kubigenza turasaze umugabo yatangiye gukibaguza ngo arebe ko wenda yaba abonye wa mukapiteni akubwira turi mu bikimada umugore ati tuze ariko ubu nanjye ngiye kuba najyana nawe ahantu agiye kujya umugabo ati ndetse kapiteni ubwo umugore yakize gutya araje amubwira ati mva mubwire rero sinyigukeneye ukundi mu buzima bwanjye ubwo umugore yahereje umugabo akabizu araje ari kumubwira ati sinyigukeneye ukundi ubwo umukobwa bimwe yari arimo kubireba abona n'ukuntu umugore akubise wa mugabo urushyi avuga ati ibi ni ibiki mbonye ibi ni ibiki ubwo nawe yagize umujinya ndetse azana n'akantu ko gufuha ahita agenda nawe ahita akubita wa mugabo urushyi ahangaha ati n'undi munsi ubwo umugabo yasigaye aho ngaho yumiwe yabuze icyo akora n'icyo areka yumva rwose ibintu biri kumuba atazi n'ibyo ari byo ubwo muri ako kanya wa mukapiteni rwose yaje kwambara yiteguye kuba yajya kugurutsa indege nuko mu kwinjira aho yari agiye kwambarira ahita ahasanga wa mukobwa umwe bikundaniye mu ndege asanga disi nawe yambaye nka ba bakobwa bakora mu ndege arahira ati sonia ubwo yabaye nk'umuntu utunguwe nuko wa mukobwa ngo ni sonia ndetse na ko wa mama ahita avuga ati welcome kapiteni disi yaguye mu kantu wa mukapiteni haje mbwira ati waje gukora cyangwa sonia umukobwa disi ari kwisekera arambwira ati kapiteni niba koko ubuzima bwawe ari ubwo mu kirere kandi nariyemeje kuba nagumana nawe ubungubu ndi redi rwose nta mpamvu yo kunsiga ubuzima bwanjye nanjye nzabureka bube ubwo mu kirere ubwo umugabo yumvise ko disi umugore yamwikundiye kandi afite no kumuhomba ubwo yagize gutya ahita disi amuhobera arambwira turakoze cyane bebe ku disi koko byarangiye bikundaniye gutyo umugabo abona ko hari umuntu umwitayeho ndetse n'umugore kuko yari yabonye ko hari undi muntu umwitayeho ariko mbwira atakugira ngo uhombe rwose nzahari ku buzima bwanjye nanjye bubwo mu kirere ariko ngumane nawe mbe hafi yawe ku byarangiye rwose bikundaniye gutyo ubuzima bwabo buba ubw'ibyishimo gusa kuko buri wese yari ahangayikiye undi avuga ati aho uzajya nzajyaho kandi aho uzagwa nzagwaho mwakoze cyane kubana nanjye yari ya Safi Obi kora like share na comment niba wabikunze kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi ndabakunda cyane dusubire mu y'ubutaha.